Icyo nasaba ni ukujya bagenzura neza ntihakabeho amabwire cyane bagakoresha iperereza rimeze neza umuntu agafatanwa igihanga noneho akabona kuryozwa ibyo yakoze. Aba bose uko ari 12 beretswe itangazamakuru harimo 7 b'abapolisi ndetse n'abasivile 5 aho bose bakurikiranye ngo gusaba ruswa abari barimo gushaka impushya zo gutwara ibinyabiziga. Bamwe mu bapolisi beretswe itangazamakuru bahakanwa icyaha bakurikiranyweho ngo kubera yuko nta bihamya bigeze bafatanwa cyangwa se ibihanga. Ibi birantungwe nangiye kuba ndaha ntago ndamenya ikingenza gusa n'icyo mumbaza. Twari turi mu bizamini ngiye kubona mbona baranzanye ariko ntago nzi ikintu nkurikiranwaho. Twebwe twari mu ishami rikoresha ibizamini tugiye kubona tubona baratuzanye gusa ntatemwe nta kintu twafatanwe ubu natwe turatunguye kuba turahangana. Ntago bishoboka ko kurebye uburyo bikoreshwamo n'ikoranabuhanga rikomeye kuko umuntu akoresha ikizamini cye kimwe bakamusinyira n'undi agakoresha ikindi aho ngaho yababeshye bavuze ruswa ntayibamo n'ibyo byose ni ibinyoma. Kuba ndaha ngaha nanjye nakubwiye ko ntazi iyo mpamvu impagaritse aha ngaha kuko nta nubwo ndabazwa kuri dosiye nshinzwa cyangwa ngo nce imbere y'amategeko cyangwa nce mu mategeko yacu atugenga batuzanya aha ngaha gusa. Kugeza ubu ngubu usibye kubona dutunguwe muhagaze aha ngaha ntago nakubwira ngo twari tuzaniye aha dusanze muri abanyamakuru tuza aha ngaha. Icyo nasaba ni ukujya bagenzura neza ntihakabeho amabwire cyane bagakoresha iperereza rimeze neza umuntu agafatanwa igihanga noneho akabona kuryozwa ibyo yakoze. Saba abapolisi bahakana ibyo bakekwaho kuko nabo barimo bigisha amategeko y'umuhanda nabo babitera utwatsi. Ngewe ndi umwarimu nigisha imodoka muri auto ecole. Yego. Nafashwe ku wa mbere mfatwa na polisi banshinja kuba narakoranye n'umupolisi kujya badufasha umunyeshuri kubona perimi. Bamwe mu baturage bavuga ko bagize uruhare mu guha makuru polisi y'ibyababayeho batifuje ko amashusho yabashyirwa ahagaragara ngo kubwo impamvu z'umutekano wabo bagaruka ku cyo bita ruswa bagiye bakwa mu bihe bitandukanye ngo bitewe n'uko babwirwagaho kugira ngo ubone uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga rubone umugabo bigasiba undi abarimu bigisha amategeko y'umuhanda bakabimwe mu nzira yo kubasaba ruswa yahabwaga abapolisi. Ikizamini kijya kuba naje kubwirwa n'uwanyigishaga ambwira yuko bitoroshye yuko ushobora kuba watsinda ikizamini mu gihe utavuganye n'umupolisi. Noneho biza kurangira ambwiye yuko ngomba kugira icyo nkora kugira ngo mbone iyo perimi nashakaga. Bwa mbere babanje kunsaba 300,000 kuko bambwiye ko ariyo cost. Noneho nyuma ikizamini kije kuba nza kongera andi mafaranga 100,000 nayahaye mwarimu wanyigishaga. Ari hano yarafashwe. Maze kubimenya rero naje kubibwira polisi, noneho polisi nibwo yaje kubikurikirana irabafata. Narakoze ibizamini byose narabyikoreye mbona mvuyemo amahoro ndanabyitsindira. Ahubwo nyine kubera promesse twari twaragiranye nyuma nyine biza kuba ngombwa ko iyo promesse nyuzuze. Ni ukuvuga ngo twari twaravuganye ko nzamuha amafaranga 350,000. Hanyuma nyuma rero nza kuzuza iyo promesi kuko iyo wavuganye n'umuntu hari igihe utumva ko wamuhemukira ibyo mwavuganye ugomba kubyuzuza. Umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera yagarutse kwitabwa muri yombi ryabo bakurikiranwe bose uko ari 12 icyo avuga ko nta mupolisi wakagombye kurya akatagabuye. Bafashwe igihe bakoreshaga ibizamini abapolisi babikoresha nyine abaturage. Bizagaragara ko hari impushya zo gutwara ibinyabiziga batanze zitakorewe n'abiyandikishije. Bageze aho ibizamini byakorerwaga mu ntara y'Amajyepfo, iy'Iburengerazuba n'Amajyaruguru. Ariko ntibakoreshwa ibizamini. Barangiza bakabavivura cyangwa se bakerekana ko batsinze mu by'ukuri batakoze ibizamini. Hari n'undi nawe waguze perimi batanze amafaranga, nawe ntiyagera aho hantu kugira ngo abone uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga. Aba rero abo bapolisi cyangwa ari abapolisi mubonye 7 bakoranaga n'abasivili bakora mu mashuri cyangwa se bigisha gutwara ikinyabiziga muri auto ecole.
bakaba bose bari babihurijeho ari umugambi umwe kandi bikaba bitemewe. Abapolisi ubundi iyo bajya gukoresha bajya gukora akazi bahabwa amabwiriza bagahabwa icyo twitwa briefing, ariko uretse ko basanzwe bazi yuko muri polisi kurya ruswa cyangwa se kurya akatagabuye kirazira no mu buryo busanzwe kirazira. Hanyuma rero mu igenzura ryakozwe byaje kugaragara yuko hari abantu bagaragaje yuko bakoze ibizamini batabikoze mu by'ukuri barabatsindisha. Amakuru rero turayabona, amakuru turayabona, tuyabona mu baturage, amakuru turayabona, tuyabona mu myitwarire, amakuru turayabona, tuyabona muri iryo genzura ryose, kugira ngo nyine amakuru twagiye tubona tubakurikirane turi ndetse tubabona ibimenyetso kandi niko bimeze. Amakuru kandi cyangwa cyangwa batubwira ko uwariye ruswa ndetse n'uwayitanze bahanwa kimwe. Aba ngaba batanze amakuru ko bahaye ruswa abapolisi ndetse n'abapolisi bayihawe cyangwa se n'abo abakomisiyoneri bakora mu mategeko bo bagomba bose bagomba guhanwa. Uko bazahanwa ni ibigenwa n'itegeko kandi bazajya mu rukiko ubucamanza buhitemo ngo igihano guha urumwe. Ikibazaho umupolisi wari ushinzwe gutanga iyo serivisi cyangwa se n'ikibazaho umusivili wabaye umukomisiyoneri cyangwa se n'ikibazaho umupolisi uwo musivili watanze amafaranga cyangwa se umusivili wari umukomisiyoneri mu ishuri. Ibyo rero twabirekera amategeko kubera yuko twebwe icyo dushinzwe ni ugufata abo bantu bagaragayeho iyo myitwarire, ni ugufata ibyo bimenyetso by'ibanze tukabitanga, hanyuma abantu inzego zibishinzwe zashaka gukora iperereza ricukumbuye nabyo ibimenyetso birahari, hanyuma bagatwarwa mu nkiko, inkiko akaba ariyo zibagenera ibihano. Ariko icyo tuvuga ni iki, reka tugire icyo tubona kuvuga. Abaturage bagura serivisi amafaranga y'ikirenga ataragenwa n'itegeko ntabwo byemewe, bamenye ko rwose kirazira. Icyo gihe uba ukoze ibintu bishobora kujyana mu cyaha. Ubwo rero kuba watanga ayo mafaranga ukayahomba ukazakurikizaho gufungwa, ukazakurikiza gutanga amahazabu cyangwa se amande, urumva ko bari kwigerekaho ikibazo gikomeye cyane. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ku bapolisi, abapolisi babwirwa buri munsi, tubabwira buri munsi kurya akatagabuye kirazira, ndetse n'abaturage bose barya ruswa babanditse badufata buri munsi hano, kurya akatagabuye biguteza ikibazo. Ibintu wemerewe n'amategeko ukwiye kubibona, byemerewe n'akazi, byemerewe n'amategeko mu rwego rw'akazi ukora ukabibona ukabishima, ariko iyo ugiye kwirengerezaho ukagira ibindi by'inyungu by'indonke ushaka kurenzaho bitagenwa n'itegeko, noneho bikaba no kugurisha serivisi ushinzwe gutanga ku kiguzi gitagabanya n'amategeko ukirengerezaho ibyawe, urumva ko byo ari agahomamunwa. Wenda fandi umuntu ashobora kwibaza ati abantu iyo bari imbere y'itangazamakuru hari n'ibyo wenda basa nk'aho babera, aba batangabuhamya bafashwe nibo batanze amakuru cyangwa polisi? Kubera navuze ko tubona amakuru mu buryo butandukanye, turahabwa n'abaturage, turahabwa n'abapolisi, dukora igenzura, dufite ishami ryitwa Inspectorate of Services and Ethics cyangwa se rishinzwe igenzura ndetse n'imyitwarire ya polisi ya kinyamwuga. Ibyo byose iyo bihuje n'ishami naryo rishinzwe iperereza n'umutekano, iyo byose izo nzego zihurije amakuru hamwe zikayasesengura zikareba ibimenyetso bihari, niyo mpamvu umupolisi runaka ashobora kuba yafatwa kabone n'iyo batabyemera. Ibyo agaragaza impamvu atabyemera imbere y'urukiko mu gihe nawe ahanganye n'ibimenyetso ubushinjacyaha burimo kugaragaza nyine ku byaha yakoze cyangwa ku byarego. Muri abo bapolisi barindwi iranka zabona izihe? Bazibonye, harimo Chief Inspector of Police cyangwa se afite inyenyeri eshatu, hari ufite ebyiri, hari ufite umwe, hari abaserija mwabiboneye. Ariko icyo tujya ngo tuvuge ni iki, ubwo ubaje n'ibyiranga. Imyitwarire ariyo yose inyuranyije n'amategeko yakorwa n'umupolisi uwo ari we wese bititaye ku ranka cyangwa iranka yaba afite ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe. Ufite uwakekwaho iranga nicyo bariye? Ese kuvuga ubona bitera kwacu ati nta gihanga twafatana? Buriya rero iteko rya ruswa ntabwo rishyira ku munzani ngo umuntu yabonye ruswa ntoya indi yabonye nini. Icyitwa ruswa nyine gifite uburyo kitagabana n'amategeko n'uburyo cyavuga. Abapolisi ntibazirare cyangwa nabo basubira bavuga ngo yewe
natwaye ibihumbi ijana cyangwa 50 uretse ko byanarengaga 300 150 abantu bazajya babwira ko nta mujya mubyumva. Icyo nagira mvuge nuko ntabwo kujya kurya ruswa kurya katagabuye ntabwo bishaka gushyira ku munzani ngo ngo ibiraremereye ibi biroroshye kuko banyuranyije n'amategeko. Murakoze. Turashoje Fada ariko bonashobora kwibaza ati ni ubuhe butumwa? Ntabwo ari ubwa mbere hari humvikanye ruswa mu bijyanye no gutanga impushya zo gutwara imodoka. Ubu ni ubuhe butumwa? Ni ikihe cyizere Abanyarwanda bahabwa ko iyi serivisi itangwa mu mucyo? Ni iki mwabizeza nyuma y'uko hari bamwe bafata polisi igerageza gutanga serivisi mu mucyo? Ababigoreka bakabikora ukundi babara abapolisi barafatwa. Nyira muzi ko tujya twirukana abapolisi buri mwaka. Iyo babigoretse bagafatwa ni nk'aba ngaba ngira ngo byagaragaye. Polisi itanga serivisi igerageza gutanga serivisi mu mucyo. Iyo abandi bantu kubera inyungu zabo bwite bashaka kwibona mu buryo bufifite barafatwa. Nibo bari abakomisiyoneri mwabonye. Nicyo twagira ngo tuvuge yuko ibyo byose binyuranye n'amategeko bitemewe. Itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ingingo yaryo 174 kwiheza ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya riteganya ko umuntu wese wihesha umutungo w'undi imari ye yose cyangwa se igice cyayo mu buryo bw'uburiganya yiyitiriye izina ritari ryo cyangwa umurimo adafitiye ububasha cyangwa se akizeza icyiza cyangwa se agatinyisha ko hari ikibi kizaba abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarengeje imyaka 3 nihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko nanone atarenza miliyoni 5. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.